kushinga tubasabe umugisha datanisha wo mjuru uko kera washingiye
ijwi risanzwe. Abafarisayo baramwegera maze bamubaza niba umugabo afite ubushya bwo gusimbuka iwe ariko bamwica. Arababwira ati gusa yabategetse iki? Baramusubiza bati gusa yemereye umugabo kwandika icyemezo cyo gusenda umugore akabona kumusezerera. Yesu arababwira ati cyamutere kwandika iryo tegeko ni uko umutima wanyu nangiye naho ntangiro y'isi Imana yari umugabo n'umugore. Niyo mpamvu umugabo azasiga se na nyina akifatanya n'umugore we maze bombi bakaba umugore we gusa. Bityo niba bakiri babiri ahubwo baba ari umubiri umwe. Nuko rero ntihakagire umuntu utandukanya icyo Imana yafatanyije. Basubiye imuhira abigishwa bongera kumusobanuza ibyerekeye iyo ngingo. Arababwira ati koko ubwo umusimbura we akazana undi agasigara, umugore nawe utandukana n'umugabo we agacyumva n'undi aba asambana. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Imana yaremye umugabo n'umugore, niyo mpamvu ari umugabo ari umugore buri wese asigasira nyina bakibumbira hamwe kugira ngo babe umubiri umwe. Ntabwo atubwira buri wese araza kubwira mugenzi we ati wa muzima cyane urwaye ari mu mu cyaro mu mahoro ndamukunda kandi nzawukunda iteka ryose mu gisima ntabwo ari imyaka itanu iyaba bane basezeranye kubana kugerageza bagerageza bagasigaye kukunda hari imyaka makumyabiri hari imyaka ijana. Imana itanga ubuzima bakubaka isi barangatana bihangayana boroherana muri byose kugira ngo bakomeze kuba bwatubwiye butsinde bwanze. Imana itanga inyota maze umusezerano wambaye inyota n'imyaka abatutsi kubana bakihangana ntakwirukanka amazina y'Imana mu bapfumu no mu bimeze nabi
Thank you.
Umwana wacu agiye kubatizwa na Baba Kwicara.
Thank you.
Kita akan mencoba untuk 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 menc
Vuganga bene.
Muganga me. Ariko minsi ngeyo. Hanyuma rero kuri uyu munsi wa none muri minsi yose yarishize arimo byakorwa bitari ariko rero uyu munsi bigiye kumugaragara. Hanyuma mu rwego rwo gucunguza umwe igihe nagira ngo nsabe abageni bacu bamare ne babo bihanganye bo bose bageje abageni bacu. Byubahiro byabo barambuye ibiganza byabo nagira ngo badusuhurize abantu bose imbaga y'abantu yageze gute yabashagaye murebe ukuntu mukeye aba bantera amashyi bageze babasuhuze murakoze cyane muri ubwo buryo bwo kwakira na gutyo reka nsabe abasamba twe dutuye kuri uno musozi tuzamure ibiganza byacu aho twicaye kugira ngo n'abandi batwakire. Hanyuma reka twemerere abantu baturutse ahantu bita itera nyandiga murakoze cyane rengira basaba kugeje ku byubahiro byanyu kugira ngo abantu bari aha bose babashe kwakira mu byubahiro byanyu tubakundira amashyi menshi cyane. Aha murakoze cyane ahantu bita itera kuri aha nigeze kwerekezayo ni umusozi mwiza cyane uwo utoshye ubaho amashaza meza yari atanu ari umuntu uri buze kubaza wenyine n'ahandi urabona ko bakeye muri uwo mwanya rero turabanezerewe ntekereza nta muntu umwe tutakiriye uri aha ngaha abasanga twabakiriye twakira abantu baturutse iteramvura ubwo ni kanyu hanyuma turemera kugira ngo dukoreshe igihe cyacu neza aba bageni bacu ku bufatanye bwabo hari n'ibindi tuze kuvuga nyuma yaho ariko hari ibyo tubanza kwihutisha kugira ngo bive mu nzira bitaza kudutwara umwanya cyangwa se ugasanga batambuke mu byubahiro byabo kugira ngo baganiye igikoni ngo ni bya bihe ubwo baganiye igikoni mwitegereze mwese mwese mbakinguruke ko mudakoma ko mudatanga amashyira mwabibonye se mwabibonye amashinga yombi cyangwa se amashinga yombi dore bayacanye mwitegereze rwose murabona ibintu ni uburyohe ibintu ni byiza rwose Aye amashini muri cyane rwose cyane aha kurushinga tubasabe umugisha Kabatus
imyenda yawe yaramugoye cyane cyane kurusha izindi zose. Yaramugoye, yaryamaga, ntiyaryaga, ntiyatsinziraga, nta kindi kintu yakoraga. Noneho rero kuvuka kwa byaramugoye ku buryo byasaga nk'aho ngo mugiye kujyana, ariko kuko umugisha ntabwo byakomeza. Ngo ingira ikintu uvugana na Kayiranga
Manika ibiganza mu bihamye rwose yuko abo bantu twabahaye amashyi. Kayira, uri imfura rwose, imfura yihuse isetera niho zihurira. Uyu munsi rero ni umunsi ukomeye, ni umunsi w'ibyishimo. Uyu munsi umukobwa watwohereje ngo babana n'umuhungu wacu ntabwo usanganwa burya nawe ntajya ajya imbizi yamubyaje umusaruro. Yamubyaje umusaruro. Uyu munsi abana bahawe batisimu, si ibintu twasubiza inyuma, ahubwo ibyiza byose biri imbere. None turagira ngo abana burya bahora bakina bakanatembera, ntiwari mu nzira baberekejemo, nibaza kuboneka barabereka bahawe batisimu. Ariko ndagira ngo burya gutuma atuma mukuru, kuko iyo atari mukuru burya ntabwo iyo utuma umwana ntabwo agutumikira. Abantu b'ibwira mvura uzabatubwire ko bo mu Buganza babasuhuza kandi babakunda. Uta agasozi kamanutse nk'akazamuka indi, none igihe bizaba ari ngombwa icyo muzabakiraho cyose natwe tuzakibaha. Imana rero ikomeze kubarinda, wicare dutarabe, tuganire, dusangire. Rwose umunsi ni mwiza kandi twawugize mukuru, ariko turi kumwe namwe. Imana ibakoreshe rwose. Rakoze nahe cyo mu ijambo.